Mpuzabitsina n'umugore wawe akagera aho ngaho mu gitsina hakuma, menya ngo ikibazo kiri hano. Guys, nizere ko meze neza. Inshuti zacu mukomeje kudukurikira, murabizi ndabakunda. Twari tumaze iminsi tutabonana, twaniburaniye, kandi mbasaba kulikinga videwo, comment zanyu ni ingenzi. Umva, ndabakunda fresh cyane. Ariko mva, inshuti zanjye, mva mu bantu mudukurikirana, mu bantu mudukunda, mujye muratubwira. Ariko niba mushaka no kudusura, mudusure mubone n'iwacu, biba ari byiza nyine pe. Iyo ugize inshuti zigukunda zikanagusura, biba ari byiza. Murabizi ndabakunda cyane, mbifuriza ibihe byiza, mbagira inama zubaka, kandi mujye mutanga comment nziza, mutubaze ikibazo cyose mushaka, mutubaze icyo mushaka kumenya cyose. Aho mubona ibintu biba bibangamye, mujye mutubwira tubasobanurire, nta kibazo pe. Nicyo twaziye, kugira ngo tubabwire ukuntu ibintu biba bimeze, aho bipfuye tukabasobanurira, aho mugize ikibazo mukatubaza, aho mubangamiwe mukatubwira. Kandi mujye mureba videwo muyirangize, apana kwigarukiriza hagati. Noneho hari umushuti wacu watwandikiye atubaza ngo: "Ese iyo ngewe ndi kumwe n'umugore wanjye turi gukora imibonano mpuzabitsina, agera aho ngaho akuma mu gitsina hakuma?" Niba nawe ushobora kuba ubikora bikagenda gutyo, nawe waza uze gukurikira ino videwo kandi uyirangize, ntuze kwigarukiriza hagati utayirangije. Dore ikintu ni iki rero: niba ukoze imibonano, hari igihe wa mugabo muba uri kumva uba warakaje nk'umugore, waba wamurakaje pe, nta muntu utayikenera biriya bintu, mukabikora pe, wumva ari na byiza pe, ariko ugasanga nk'umugore mu gihe muri kubikora we aracyafite cya kibazo, ariko ari kurenzaho. Hari igihe abikora adahari, yashyize ibitekerezo ahandi hantu, ugasanga mu gihe muri kuyikora, uri kumva we ahise atekereza cya kibazo mwagiranye, ugasanga yenda agahise kamwica, akaba arabiparitse atabishaka. Amavangingo yavaye nta hantu yava. Inshuti yanjye, kamubwira noneho ikindi kintu. Urabona uri nk'umugabo uri gukorana n'umugore imibonano mpuzabitsina, uri kumva cya kibazo twavuze cyo kwikinisha, niba ukiyiziho ushobora kuba wikinisha. Urugero, uri kumva twababwiye ko ari bibi iyo wikinisha, ugera aho ngaho icyo kurangiza kikabura. Nibyo twababwiye, ibyo tubigarukaho cyane. Iyo rero wikinisha cyangwa se iyo ukora imibonano mpuzabitsina cyane, iyo ukora imibonano mpuzabitsina cyane, uri kumva mu gihe uri kuyikora buri gihe, buri munsi, buri kanya, buri kanya, ugera ukabura icyo urangiza. Ushobora rero kuba uri kurongora nk'umugore wawe, uri kumva we yarangije, ariko ashaka ngo agushimishe nawe urangize nk'umugabo we, ugasanga uri kumva, ugasanga umugore mu gihe yarangije wowe utararangiza, ntabwo amavangingo ajya aza. Buriya uzegeye n'umugore wawe, niba utamutinya, wowe watubajije icyo kibazo n'abandi bashobora kuba bagifite, uri kumva uzamubwire ajya gutinyuka, nazajya aba yarangije akubwira ati: "Chérie, narangije." Biriya bintu birafasha. Kuko iyo yarangije wowe utararangiza, harya ubwo nkamubaza, buriya atabishaka wowe ubishaka, byakunda? Amavangingo yaza. Menya ko rero n'iyo warangije, yarangije we wowe utararangiza, ntabwo ashobora kugira ute kuba yazana ayo mavangingo. Possible, ntibishoboka. He, ntibishoboka. Menya ngo madamu wanjye yarangije, nirangije c'est fini, urekeraho. He, urekeraho. Umenye ngo ibintu ni gutya bimeze. Nurangiza, sorry, nurangiza uhite ubireka. Naza kuba yakongera kubikenera, mubikore kugira ngo nawe urangize. Ariko ndakubwiye ngo buriya iyo umugore we yarangije, nanjye wenda urugero nkanjye, iyo narangije ntabwo umugabo wanjye ashobora kubikora ngo numve biryoshye. Bimeze nk'aho ari situruwaya bari kunkubisha pe. Bimeze nko gukuba no gukuba. Ntabwo uba wumva ari ibintu bizima, ntabwo uba wumva biriya bintu ntabwo ari byo. Icyo kibazo nicyo gishobora kuba kibamo, kuko ntabwo umugore aba afite amavangingo yereka araza ngo abe yakama, abe yagenda buri. Ntabwo byashoboka, nta nubwo bibaho. Izo ngingo ebyiri nkubwiye, uzashakemo imwe urebe, sibyo? Uzashakemo imwe urebe ukuntu ibintu bimeze. Murabizi guys, ndabakunda, nkomeza kwifuriza ibihe byiza. Bagabo, inama mbagiriye, mubanze mutegure abagore banyu. Inama mbagiriye, mubanze mumenye ngo umugore wanjye yarangije, njye sindarangiza, kandi parike nze kongera yabishatse, kugira ngo amavangingo atabura, ugasanga n'imibonano wari urimo urakora irakubihiye. Sibyo? Sibyo abakunzi bacu? Ndabakunda, mba numva nakomeza nkabibwirira, nkabagira inama. Murabizi, ndabakunda, nakagaruka. Cawu cawu, Imana ikomeze barebe icyoroshye, mukore bigende, abacuruzi mwunguke, abakora akazi kandi namwe bigende neza, ntimuhure n'ibibazo mu nzira bibatega. Murabizi, ndabakunda, bye bye.